kubera ko urukundo ni nk'ibintu biri automatic rimwe na rimwe urujyamo utabiteguye ariko kuri njyewe kirazira kujya mu rukundo runtesha umwanya urukundo bamwe bita ngo for fun cyangwa kwinezeza njyewe ntago cyane cyane ko ntanabishobora ibintu byo kujya hanaha kujya mu ma club njye ntabwo mbishobora so niba nkundanye n'umuntu rero making sure ko ari we target cyangwa se ari we mpanze amaso gusa kamunezeza muri byose I don't know byaterwa nuko wanezerwa ariko njyewe nkora icyo ngomba gukora kitantesheje agaciro kandi nawe kimunezeza cyangwa kimwubahisha byambayeho numvise nshaka kubihagarika ndavuga ubuse ninkorera abantu 5 bose bakansubirishamo bizagenda gute ariko ikintu nahaye imbaraga si ibyo bitekerezo byansubizaga inyuma ahubwo icyo nahaye imbaraga nayo mahirwe ya kabiri mpawe yo kongera gukosora icyo nangije rero numvise ko nimbikora neza bakabishima kuri iyi nshuro biraza kuntera imbaraga zo gukomeza rero nayasubiyemo yego ariko ntabwo nari nishimye ariko yes tugwaye ikaze kandi turagusuje wowe ukurikira ibiganiro bya Wisdom TV Rwanda ni Fred tubahaye ikaze uyu munsi ni umunsi wa mbere w'icyumweru twizere yuko aho muherereye hose mukomeje gukora ndetse no kunguka icyo twifuriza abantu bose nuko bakora kandi ibyo bakora bikabagirira inyungu ndetse n'umusaruro uyu munsi turi kuri Great Apartment i Remera ni ahantu heza cyane cyangwa se ni hoteli nziza ishobora gostinga ibirori bitandukanye kuba ukeneye ahantu ho kwiyakirira uri kumwe n'umukunzi wawe cyangwa se nawe ubwawe wenyine ushaka icyo kunywa cyangwa icyo kurya bagufasha rero kukugenera serivisi nziza ahantu heza hateguye neza ni Great Apartment i Remera mu bagane babafasha turi kumwe na Lisa Pictures ni company ikora ubufotozi cyangwa se ikora photography and videography bagufasha kugukorera ubukwe bukagenda neza turi kumwe na Fred Images Photography still ni company n'umundi ifotora ahangaho ibintu byamaze kuburuta abantu photography ya mbere muri Kigali ni Fred Images niba mutarazana amafaranga ngo mu booking ibiba biriyongera cyane turi mu mpera z'umwaka aho abantu benshi baba bakeneye kwifotoza bakeneye amafoto y'uruhehemu aya ni amafoto ubundi nubona wamisinze ifoto uzamenye ko umisinze ikintu gikomeye mu buzima so mukomeze mutugane rero tukomeze kubahereza serivisi nziza Mat Shop ni shop nziza ikwambika imyenda myiza y'ubwoko bwose yaba iyo mu Rwanda ndetse n'ivuye hanze ni shop iherereye i Remera munsi ya Great Apartment bagufasha kuguhereza umwimerere wose waba ukeneye mu buzima so tubahaye ikaze rero kandi turabasuje reka dutangire twakira umutumirwa ngire atwibwira waramutse ariko bundi waramutse neza amakuru yanjye ni meza yo smile niyo dukeneye biragoye dukeneye smile dukeneye ijwi ryawe kabisa nibyo ngiye gukora uvuga ureba hariya muri kamera ubwira abanyarwanda nje nushaka ntundebe rwose warese nko kureba se ko ngomba kwitegereza aho tuvugana rero ushaka ntundebe ari kureba abanyarwanda kameraman umwirengagize wowe ureba iriya kamera amakuru yanjye ni meza umeze neza yego meze neza watangira wibwira abantu nkuko Fred Image yabivuze nitwa Liza Tuyishime amazina nahawe n'ababyeyi ariko maze kujya ku muhanda ku muhanda ni imihanda maze kujya imihanda nanjye nahise nihimba izina rya Lisa Pictures yego Lisa Pictures bakora iki Lisa Pictures rero barafotora bakora design baraprintinga bakora video mu birori bitandukanye hagi wone imbere njewe nawe tumenyana ninde wa Dobsundi niwe wanyandikiye ndumva warabanza uranjoyininga kuri Instagram kuri Instagram maze kuya likinga uranyandikira nje nemera amafoto yawe nanjye nuko ayawe ndayafana uri umwe mu bakobwa kabisa ewana bigirira icyizere bafotora neza kandi ku gihe merci photography wagiye mu gare ubu ngubu hashize imyaka 2 iri kurengaho amezi make ni ikihe kintu kizabonye cya photography
ikintu cyiza nabonye muri photography photography ni kariyeri nziza kubera ko noneho abantu baba batayimenyereyemo igitsina gore, iyo ugiye muri igitsina gore uba ufite amahirwe menshi atandukanye n'ay'abandi. Rero ikintu cya mbere nabonye ni umwuga mwiza, ikindi uhuriramo n'abantu benshi kandi b'ingirakamaro. Uyu munsi umuntu ashobora kwibaza ngo ese umubare munini w'abantu bakora umwuga wa photography ni abahungu cyangwa se n'igitsina. Ukijya kubikora nta mbogamizi wahuye nazo mu mutwe kumva yuko wabikora? Njya kubyiga n'ubundi byarambangamiye kuko njyewe nta nubwo photography nayimenye ku ishuri aho nayize, ahubwo nayimenye ngiye mu kazi bwa mbere kuko nayize ntayikunda, ahubwo ngeze mu kazi umuntu ampaye akazi bwa mbere ndavuga ntabwo namutenguha n'icyizere yangiriye. Rero kuri tere niho namenye akazi. Photography ntabwo wayize? Narayize ariko nayize ntayikunda nyine kwa kwiyishyiramo ngo ntabwo izangirira ntabwo izangeza kure kubera ko atari abakobwa. Nyine nanjye natangiye kwiga mfite izo mentalite ariko nyuma yaho bigenda bihinduka. Uyu munsi photography ndetse n'akandi kazi katari aka photography ariko gasa nkaho gakorwa cyane cyane umubare munini ari abahungu. Usanga hari abakobwa bamwe batinyutse kugakora, ugasanga umuntu ni umumotari n'umukobwa kandi tuzi ko umwuga wo gutwara abagenzi ahanini ukorwa n'abahungu, sibyo? Ariko ugasanga sometimes hari n'abakobwa batinyutse bakabijyamo nk'uko n'ubundi watinyutse ukajya muri photography. Uyu munsi wa none ariko hari abantu n'ubundi already batarabyiyumvamo kandi bitinya muri ako kazi. Nkawe umaze kugera muri photography, umaze kubona challenges, umaze kubona yuko hari n'icyo wakora kugira ngo ugere kure n'ubundi still kandi uri muri ka kazi, niyihe nama wahereza abantu bagifite iyo mitekerereze? Abantu rero bagifite iyo mitekerereze yo kumva ko photography ari abantu bamwe ikaba iy'abandi, bamwe ibareba cyangwa se abandi batagira ayo mahirwe yo kuyisangamo, baribeshya cyane. Icya mbere ni ugutera intambwe yo kugerageza, ikindi kandi ubikunda, iyo niyo turufu ya mbere kubikunda. Iyo ubikunda rero nibwo ubona amahirwe yabyo, nibwo ubona icyiza cya photography, hanyuma ukabona gutera intambwe. Ikindi ukaba ufite abantu bagusapotinga. Hari ukuntu mu buzima ufite abantu baguca intege, nyine ukumva ko bakubwira ko ntacyo uzageraho nujya muri ibi, ibyo ngibyo uba ugomba kubyirengagiza hanyuma ukareba icyo ushaka ndetse n'icyo ukunda. Uyu munsi ni zenga mufitiye photography. Wabona ejo bundi mbere yuko usubiza icyo kibazo, uri single, uri married, uri booked? Ibibazo bitatu: single, married, booked. Ubwo se ntago ndi married? Yego. Uri iki none? Ubwo ndi single. Uri single? Nta mukunzi ufite? Umukunzi arahari. Hari umukunzi n'iki? Ni version nshya ya kamera. Karakasha. Version nshya ya kamera. Izo ni version nshya ya kamera. Izo njoga mani waziretse. Ntago ari version nshya ya kamera. Umukunzi ni wa muntu ewana. Ejo bundi hari akantu nigize kubona ahantu kanditse ngo nyine umukobwa yabwiraga umugabo we, already ni abantu bari mariye, yaramubwiye ngo niwe muntu wa mbere abona mu gitondo cya kare ataragira undi muntu abona mu maso ye, akaba ari nawe muntu wa nyuma abona nyuma yo kumubona. Ubwo nyine nta wundi muntu expectinga kubona iryo joro, niwe amaso ye nicyo reka tubishyire muri iyi sense, nicyo kintu cya nyuma abona mbere y'uko aryama, akaba ari nacyo kintu cya mbere abona mbere y'uko akibyuka, nta kindi kintu arabona mu maso ye. Uwo muntu uramufite se? Oya, njyewe umuntu tubyuka turebana, oya ntawe mfite. Ariko ushobora kuba utamureba ariko mu nzozi ukaba umureba. Mu nzozi se hari umuntu utarota? Mu ntekerezo uwo arahari. Duteganyirije iki se mu minsi iri imbere muri kariyeri ya photography? Oya, kariyeri y'uwo muntu. Kariyeri y'uwo muntu rero ibyo ni wish z'Imana. Yego, niza izabikora uko ibishaka mu gihe gikwiriye. Abo biteganya se mu gihe kingana iki? Ariko ubushake bw'Imana, reka manze nkubaze, ubushake bw'Imana ntibukorera mu bantu? Oya,
bukorera he kuvuga ngo twebwe duba dufite ubushake bwacu ariko ushobora gusanga ubushake bwacu erega Imana isapotinga ibitekerezo byacu irabisapotinga ariko iyo ari bizima iyo ari bizima none se ubu ngize igitekerezo cyo gushaka icyo gitekerezo kizima ushobora kuba ugifite ariko utagiye gushaka umuntu muzima rero Imana ikaba ibitindijeho gatoya noneho ufite ntabwo ari muzima se ntabwo ari ndi kuvugira wowe ufite urimo uravuga jewe umva aruzuye ahubwo yujuje ibyangombwa byose ubanze rero umusengere kugira ngo mfite sheri rwose umva ushobora kuba nyine umufite ariko atari we ugukwiriye hama rero waba ufite ibyifuzo ufite n'icyo ushaka kugeraho ugasanga Imana ikubitinza cyangwa iri gushyiramo amakrosi ukibaza ko Imana itagushyigikiye kandi irimo irakurinda. By the way ngewe ibyo ngibyo umbwiye ndabyemera sibyo ariko nanone wa mugani umuntu aba afite certain goals yashyizeho cyangwa se aba afite intumbero ashaka kugeraho mu buzima so bituma nta mpamvu ya blame y'umuntu watinze cyangwa byagenze gute cyane. Ukigera muri photography ni iyihe challenge ya mbere cyangwa se ni iyihe mbogamizi waba warahuye nayo bwa mbere? Imbogamizi ya mbere nahuye nayo ngera muri photography akazi nakoze ku nshuro ya kabiri karamvunnye cyane kubera ko nari ntarabimenyera ikindi abantu bari bataratangira kungirira icyizere kuko hari abantu baguha akazi bitewe n'ibikorwa byawe babanje kureberaho. Rero iyo umuntu aguhaye akazi atarareba ibikorwa byawe hari ubwo agushidikanyaho akagucalenjinga. Akazi rero nagize ku nshuro ya kabiri karangoye cyane nkora amafoto ntabwo navuga ko nayakoze neza ariko nakoresheje imbaraga zanjye ko nari mbishoboye baranshalenjinga ku buryo amafoto 200 yose bayansubirishijemo. Yarayubukwe cyangwa yarayubukwe numva nyine ncitse intege cyane ariko ndavuga ubwo mpawe amahirwe ya kabiri yo gukosora icyo nangije ndatekereza ngomba gukomeza ntagomba gusubira inyuma. Rero ubwo bukwe nakoze bwa mbere nkakora amafoto atameze neza bwampaye vision bwampaye icyerekezo cy'uburyo nakora ibintu byiza abantu bakabikunda. Uyu munsi wa none ushobora kwibaza ngo gukora amafoto 200 ukasubiramo ni ibintu byoroshye cyangwa bikomeye ariko buriya my friend iyo umuntu agusubirishijemo niyo yagusubirishamo amafoto 5 ikintu cya mbere ubanza gutakaza ni icyizere nyine uhita wumva ucitse intege ugatangira no kwiblemenya ukavuga utahari nshobora kuba ndi mu bintu bitari ibyanjye. Bimaze kukubaho ntago wigize wumva like white quitting ukabivamo? Byambayeho numvise nshaka kubihagarika ndavuga buse ninkorera abantu 5 bose bakansubirishamo bizagenda gute ariko ikintu nahaye imbaraga si ibyo bitekerezo byansubizaga inyuma ahubwo icyo nahaye imbaraga nayo mahirwe ya kabiri mpawe yo kongera gukosora icyo nangije. Rero numvise ko nimbikora neza bakabishima kuri iyi nshuro biraza kuntera imbaraga zo gukomeza. Rero nayasubiyemo yego ariko ntabwo nari nishimye ariko feedback yavuyemo yatumye ngomba gukomeza kurushaho. Uyu munsi uhagaze ku ruhe rwego? Uyu munsi rero biragoye ko nakora ifoto bakansubirishamo. Uri icyamamare? Ni gake cyane. Tere yawe imeze neza? Yego. Tere yawe iba ari kabisa iba imeze neza cyane kandi ngende umuntu umwe ndumwe mu mafotografi ngewe mfana ibikorwa bya mugenzi wanjye. Nayo mpamvu n'uyu munsi wa none ngewe naguhostinze ntitaye ngo umufotogarafe mugenzi wanjye kuko n'ubundi ngewe expectinga ko n'ubundi umuntu wanjye aba ari uwanjye kandi ngewe ntago umukiriya ashobora kumpamagara ashaka kunkoresha ntahari ngo ndeke kubwira mugenzi wanjye ngo kora kano kazi ngo nuko ari umukompetita no in case uri bugende ugakora ikintu cyiza uwo wagikoreye akagikunda nanjye mba proud nkavuga okay umuntu namuhaye yamukoreye ibintu byiza cyane. Ukorera he? Nkorera Kimironko iruhande rwa RIB. Ruhande rwa RIB? Yego. Ruhande rwa niho ufite studio? Yego. Guys mbibutse yuko turi kumwe na Lisa Pictures n'umufotografi wabigize umwuga afotora amakwe afotora ibirori byose by'ubwoko bwose butandukanye. Uyu munsi Lisa ukora photography gusa cyangwa ufite n'akandi kazi? Nkora photography gusa. Ese ko
tujya tubona abantu bakora business zabo sometimes zigafailinga wenda cyane cyane nko ku ruhare rw'abari n'abategarugori iyo amaze gushaka ewan uhita ubona za business zabo iyo atari business nyine ya indi iri buze ngo ifate no ku muryango wose urugero nk'ubu uyu munsi wa none ushobora gushaka umugabo akakubwira ati no njye ntabwo nkunda photography kandi wenda wowe mu mutima warayikunda kuko erega abantu bose dukora photography ntabwo tuyikora kubera amafaranga iduhereza sometimes hazamo urukundo rw'ikintu nyine urukundo ukunda cya kintu sibyo uyu munsi wa none uramutse winjiye mu nshingano z'urugo ukazinjiramo umugabo wawe adakunda photography wayikomeza cyangwa wayireka? Ikintu nizera ko gishoboka hagati y'umuryango ni ibiganiro. Ni ukuvuga ngo niba kariyeri yanjye idafite imbogamizi cyangwa idafite impact ku muryango wacu, nibaza ko agomba kuyisapotinga nk'uko ansapotinga mu buryo bumwe cyangwa ubundi n'icyo nkunda cyangwa na kariyeri idafite icyo yangiza kuri famiye yacu cyangwa ku muryango wacu. Ndatekereza ko agomba nawe kuyisapotinga keretse igihe hari ibintu yangiza kandi bigaragara. Icyo gihe nanjye mba ngomba kureba ko igikwiye ari ukubihagarika cyangwa se nkafata undi mwanzuro ariko utabangamiye umuryango. Kuko niba wafashe icyemezo cyo kubaka umuryango ugomba kuwushyiraho umutima, ibitekerezo n'amaboko. Rero niba hari ikindi kintu ukora ku ruhande ushyiraho amaboko n'ibitekerezo kurenza umuryango kandi kikaba cyangiza umuryango, nta kabuza ugomba kubihagarika. Hari abantu bajya bavuga ngo abafotogarafe b'abahungu ntago tujya dukunda umukobwa umwe. Ariko buriya barabazi. Mwebwe ubwo namwe rero ntabwo mujya mukunda umuhungu umwe. Oya, ariko bavuze abahungu ntabwo bavuze abakobwa. Noneho twese dukora akazi kamwe. Yego. Noneho ubwo tubifate yuko niba tudakunda umukobwa umwe namwe mudakunda umuhungu umwe. Oya, ntabwo ariko bimeze. Twebwe rero umutima wacu buri ku kazi cyane. Iyo urimo gufotora ni ikihe gitsina cyane wibanda, gabo cyangwa gore? Akenshi ni igitsina gore. Nicyo wibandaho? Nicyo nkunda gura nacyo cyane. Njyewe urugero nkanjye njye nshobora kuba ndimo gufotora kameme nawe urabyumva aho nibanda urimo urahumva sibyo? Ako se nawe iyo urimo gufotora wibanda ku gitsina gore? Biterwa n'abantu muziranye n'abantu bagushyigikira. Ushobora gusanga abenshi ari abagore, kimwe nuko nawe ushobora gusanga abenshi ari abagabo kandi uri igitsina gabo. So biterwa rero n'ahantu wubakiye kariyeri yawe. Uyu munsi wa none njyewe iyo ngiye mu kazi ka photography kameme buriya iyo nkorana akazi kanjye umwete n'umurava, ariko nanone mba nzi neza side nshobora like guhengamiramo byanga bikunda bikampira. Urumva umuhungu uwo ari we wese ahava akagera ntabwo wamufotora amafoto arenze 5 cyangwa 3, ariko umukobwa niyo yaba na desa nawe yamufotora. Why? Umukobwa nimufotora arapostinga, mbona akazi bamubaze ngo ninde wagufotoye, deja ko haba hariho na logo. Urumva? Umukobwa numufotora ejo arakurangira abandi bakiriya. So sometimes ugasanga twebwe nk'igitsina gabo gifotora asubundi n'ubundi abakobwa rega nibo bahora bifotoza sibyo? Ariko nje ndibaza nawe ufotora abakobwa cyane cyangwa nawe uhengamira ku bahungu kuko niki? Njyewe nta muntu n'umwe mpengamiraho. Umuntu wese uje unsaba serivisi mugomba ndayimuha, yaba igitsina gabo cyangwa igitsina gore. Biterwa na serivisi umuntu akeneye. Ntago se ujya wumva izo mvugo cyangwa se iyo uzumbishe wowe uzitekereza kimwe n'abazivuga gutyo? Zuko igitsina gabo ngo atakunda ngo umukobwa umwe cyangwa se ngo mani twe bamaze kutugira nk'abantu batarabizerwa ku bakobwa. Njyewe rero ntabwo ndebera kuri kariyeri y'umuntu ngo kuko nkangiye umuntu ambwiye ngo nta mu photographe ngo wagira ngo umukunzi umwe kandi njye nifitiye umwe ari we nipevera umwe gusa. Oya, we ni we rugero rwa mbere, ariko icyo nakubwira ntabwo umuntu agendera kuri kariyeri y'umuntu. Haba muri photography, haba mu bagronome, haba
ahantu hose harimo abizerwa n'abatarabizerwa. Rero ntabwo wagendera kuvuga ngo ni photography gusa ngo ubundi bigendana n'umuntu ku giti cye. Ese wowe ubyumva ute, ubifata ute kuba watendeka abakobwa cyangwa ko wafata umukobwa umwe ukamubwira ibi n'undi ukamubwira ibi? Rero bigendera ku ndangagaciro zawe ndetse n'uburyo wubaha igitsina gore, kuko ntabwo waba ucyubaha ngo ujye kubafata abantu babiri ubahanganisha. Yego. Wakuze wumva uzaba iki cyangwa wakuze wumva uzakora iki? Njye nakuze numva nzashushanya, sibyo? Naranabisabye muri secondaire ariko ntabwo nagize, yego, ntabwo nagize amahirwe yo kubijyamo, ariko narabikundaga cyane. Ariko still no wabikora deja dono ko wagize n'amahirwe ufite n'amafaranga. Ufite amafaranga mwana waduhaya azaza kubera Imana. Ariko kucyo warumbajije n'ubu nabikora nibyo, ariko byataye imbaraga cyane muri njyewe bitewe n'ibindi nagiyemo, ariko ndacyabikunda n'ubu ngubu ndashushanya, ariko ntabwo ari cyane. Abantu batandukanye twese dukura tuzi ko tuzaba abayobozi, tuzaba abasirikare, tuzaba mu ngeri zitandukanye, ariko ugasanga at the certain age bya bindi byose watekerezaga birahindutse. Ni gute wumvisha ugize igitekerezo cyo wakora photography bihabanye n'ibyo wumvaga uzakora? Ntabwo rero nigeze ngira icyo gitekerezo ntakubeshye cyo kujya muri photography. Yego, yari amahitamo y'undi muntu nawe undeberera uri mu buzima bwanjye. Niwe wabimfashijemo mbona ishuri rya photography. Nk'uko nabikubwiye ntabwo nabikundaga, ahubwo nuko nari ndangije secondaire nkavuga kwicara mu rugo kurebana n'ababyeyi nta bumenyi bundi mfite ku ruhande, numva biri kunjena. Ariko kubera umuntu afite abantu bamureberera mu buzima, uwo muntu yarangayidinze arambwira ngo waba ugiye muri ibi naho waba utabikunda, uko iminsi igenda uzabikunda. Rero uyu munsi mbikunda kurusha uko we yabitekereza, niyo mpamvu bimfitiye akamaro. Uyu munsi ukimara kugera muri photography, byanga bikunda hari igihe ushobora kujya mu kintu kikaguhira cyangwa ntikiguhire, sibyo? Nyuma yo kugerageza wenda bwa mbere ukabona challenges ukumva wabivamo, ariko ukanguka advancinga. Uyu munsi wa none umaze kuba umufotografe mwiza, wizewe, wiyizeye, ufite amafaranga, ufite buri kimwe cyose, sibyo? Siko bimeze? Niko bimeze. Ufite amafaranga, siko bimeze? Aho kantu kuri kugatindaho. Ufite amafaranga. Mwana ufite amafaranga. amafaranga. Batazongera kunsapotinga. Wamaye ahubwo reka nkubwire. Ariko ndi kuyashaka. Ariko urabizi ko mu bantu bakwinkareginze nanjye ndimo. Urimo pe ndagushimiye ahubwo. Sinagupushinze. Yeah, you did. Njyewe iyo mbonye like nk'umwana w'umukobwa afite igitekerezo cyo, njyewe mfite, usibye ko hari abantengushye, hari abo nabonaga bafite like nk'ubwo bushake n'iki bwo kuba, kandi ubibona ko banabikora tu, ariko bakantenguha kabisa, urumva? Ariko njye ikintu nkushimira cya mbere nuko nasanzwe ari ibintu ukunda, kandi ubwawe ukishakamo iyo motivation yo kubikora. Still uyu munsi ukaba ugeze ku ntambwe ishimishije. Njyewe buriya ikintu cyatumye njya muri photography ni COVID. Gute yagupushinze? COVID rero yatumye njya muri photography, kuko mbere njyewe nari umwarimu. Nakwigisha kabisa. Wigishaga physique? Physique? Ko yagize umisha kari physique. Nuko nyine sinzi ari amashanyarazi umbonyemo. Sinzi impamvu numvishe nyine we warigishaga physique. Ntabwo nigishaga physique. Wigishaga iki? Nigisha economics. Oh, irakomera. No mu buzima busanzwe ngira economy. Ndabibona. Niyo mpamvu ufite umuturirwa utabashwa. Umuturirwa? Ase wari wabintumye kubivugana. Njyewe ngira amafaranga. Tubyihorere. Njye nta mafaranga ngira, ako ngira abakiriya bankunda. Abo sisi bo mafaranga? Nyine njye ngira abakiriya bankunda, nizeye ko rimwe bazandemera nyine nkageraho ngera. Ariko mu busanzwe nta mafaranga ngira. Ngira yandi yo kugura umuceri ku iduka, simburare. Nkagira yandi nshobora gutegeshamo agatike nkavanga nkagera ahandi, nkagaruka iwanjye still.
nkagira ya yandi mbasha kwishyura landlord. ariko ibyo birahagije. Ariko ayandi nk'ayawe sindayageza. Ewe Ayandi nk'ayawe kandi akanwa karatura. Ubu Je ntabwo uri nakwatiye kumva ukuntu ndi kunezezwa je n'ibintu ndimo uri kunyaturiraho. ndakwaturaho amafaranga aze yiyongera ku yo wari ufite. Amen. Ahubwo Ndayakiriye. kutaragura. Kugura byonyine buretse Ubona ko ibyo wanyaturiyeho motivatinze bibe ubundi kutaragura. ninjye nawe. Uzagura ryari? Turavana uguze Ntabwo ndi bugucike. turavana uguze. Yampere kuri kamera. Oya buretse gatoya. Uragura wishyure cyangwa urayampa nigurire? Buretse gatoya turabivugana mu kanya. Azo abantu bazi ko ndi kumwe n'umukobwa mwiza kuri kamera. Ntabwo babizi. Asugamije iki kwe? Banza urebe muri kamera. Ayo maso yawe banza yagire neza, arebe neza fresh. Ugamije iki kwe? Jewe ngamije ndimo ndamurika ubwiza. Ntabwo woroshye mu by'ukuri. Ndimo ndamurika ubwiza bw'umukobwa turi kumwe hano. Uyu munsi u Rwanda turi mu gihe kitoroshye ariko kitameze nk'icya COVID. Hari icyorezo cya Marburg. Urabizi cyane ntabwo bizi? Ndabizi. Ni iyihe nama wagira urubyiruko rugenzi rwawe, kuko sometimes urubyiruko nirwo rugenda cyane. Okay, nubwo wenda kidafata abagenda cyane aho waba uri hose, kuko ni icyorezo giterwa n'amatembabuzi. Byanga bikunda amatembabuzi aho waba uri hose ntago wabura gufata kuri mugenzi wawe cyangwa gusuhuzanya cyangwa kugira gute. Ni iyihe nama wagira abantu muri ibi bihe turimo by'iki cyorezo? Inama rero nagira abantu by'umwihariko urubyiruko, icya mbere ni ukwikunda no kwiyitaho, kuko niba wikunda ntabwo uri buze kurenga ku itegeko. Uraza kuvuga ese nindamuka ndenze ku itegeko ibiri buze kuba biraza kugenda bite. So nimwikunda mu kubahiriza amategeko, ndibaza twese tuzafatanyiriza hamwe kukirinda no kukirwanya. Mu rubyiruko rwose uzi, hari uwo wari washishikariza gukora akazi ukamubwira uti mbona kino kintu cyakubera kandi wagikora kikavamo? Hari uwo nigeze kubibwira, ariko ntakubeshye, iyo umuntu adakunda ikintu, iyo ikintu kitamurimo, naho wakora iki, naho wamushyira materiyeri hano ukamubwira ngo genda utangire akazi, nta kintu na kimwe yabimaze, kubera ko ntabwo abikunda, ntabwo biri muri we. Rero uko wamwinkarajinga kose nta kintu byamara. Bisaba rero we abanza aba bifite mwimbere muri we, hama abone kubishyiramo imbaraga. Lisa, ni ryari bwa mbere wisanze mu rukundo ufite umuntu ukunda nawe akagukunda? Ndabyibuka. Ugomba kubyibuka of course. Njyewe mpora mu rukundo ariko. No, ntabwo urimo gusubiza ikibazo. Focus to the point. Ni ryari? Ushatse uvuga itariki, ushatse uvuga umunsi, cyangwa uvuga ukwezi, cyangwa uvuga umwaka wisanze bwa mbere mu rukundo? Ukuri nuko ntibuka itariki, ntibuka ukwezi, ariko ni muri 2020. Wari warasoje sina 6? Yego. 2020. Ni iyihe tariki ya mbere wumva, cyangwa se ni uwuhe munsi waba warababariye mu rukundo? Mu rukundo harimo ibintu byinshi, sibyo? Uyu munsi ushobora kuba unezerewe ugasanga wa muntu uri kukunezeza ni nawe urimo arakubabaza ku rundi ruhande. Rero urukundo rubamo ibyiza rukabamo ibibi. Ntabwo rero namubona ukuntu namentioninga itariki cyangwa se umunsi, ariko hari ubwo biba umuntu akisanga yababaye mu rukundo ndetse no hanze yarwo. Rero ntabwo namentioninga itariki cyangwa umunsi. Ni izihe ngamba ujya ujyana mu rukundo? Ntabwo navuga ngo njyanamo ingamba izi n'izi, kubera ko urukundo ni nk'ibintu biri automatic. Rimwe na rimwe urujyamo utabiteguye, ariko kuri njyewe kirazira kujya mu rukundo runtesha umwanya. Urukundo bamwe bita ngo for fun cyangwa kwinezeza, njyewe ntago, cyane cyane ko ntanabishobora. Ibintu byo kujya hanaha, kujya mu maclub, njye ntabwo mbishobora. So niba nkundanye n'umuntu rero, making sure ko ari we target cyangwa se ari we mpanze amaso gusa. Kamunezeza muri byose? I don't know, byaterwa nuko wanezerwa, ariko
njyewe nkora icyo ngomba gukora kitantesheje agaciro kandi nawe kimunezeza cyangwa kimwubahisha. Muri iki gihe haje umwaduko w'abaryamana bahuje ibitsina kandi cyane cyane ku bahungu, maybe big number ngira ngo ni ku bahungu. Okay, nibyo ngiye nkunda kubona cyane. Wumva nta mpungenge ufite ku basore mukunda, abasore mwihebeye muri iyi minsi ra? Aho ngaho rero nta mpungenge sibyo, kuko ni nk'uko ushobora kubyara umwana ejo akitwara nabi agahinduka utabitekerezaga. Rero ikibi ni ukuba disappointed n'ibintu n'ubundi uzi ko bibaho. Niba ugize amahirwe make ugahura n'umuntu ejo uzahinduka, nibiba uramenya uko ubyitwaramo. Rero ntabwo nabona umuntu kano kanya mpite mvuga ngo ejo azaba ameze gutya, ahubwo biramutse bibaye nabyitwaramo gute, icyo nicyo nakarebye. Impamvu nari mbikubwiye, mu minsi ishize ndakeka nta cyumweru kiracaho, umubyinnyi ndetse akaba n'umu DJ witwa General Bender yatandukanye n'umukunzi we akekwaho yuko yaba aryamana nabo bahuje ibitsina. Urumva? Mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru cya MI Empire yasobanuye, we yavuze yuko atari ibyo ari amagambo, sibyo? Ese mu rukundo wowe uyu munsi wa none watandukanywa n'umukunzi wawe kuko hari amagambo wamwumvishaho? Oya, ntabwo bishoboka, kubera ko abantu baravuga cyane, ndetse usanga akazi kanini bakora ari ukuvuga iyo batari bize cyangwa badafite ibintu byo gukora. Rero niba umuntu yifashe akavuga ikintu njyewe ntarakora observation ngo nkibonere, ntabwo natandukana n'uwo muntu kubera ko bavuze gutya, kuko ushobora gusanga babivuze bafite purpose yo kubatandukanya, kubw'amahirwe bikagukoraho mugatandukana bakabona icyo bari bashaka. Rero njye ntabwo nabigenderaho, ahubwo nakumva icyo bavuze, kubera ko nanone ikintu bavuze hari ubwo baba bafite impamvu. Nakireberaho nanjye nkitegereza nkareba koko icyo bari kuvuga nicyo cyangwa. Ni iyihe mpamvu wumva yagutandukanya n'umuntu mwakundanye? Nta mpamvu ifatika yantandukanya n'umuntu keretse gusa biri mu bushake bw'Imana, kubera ko niba nshobora gukora ikintu kidahuye n'uwo dukundana mu byo yifuza cyangwa mu byo agenderaho nkatandukira, niyo mpamvu hariho imbabazi, niyo mpamvu hariho guca bugufi umuntu agasaba imbabazi. Ariko mu gihe hajemo ubushake bw'Imana, aho ngaho ntabwo naburenga. Ntabwo waburenga? Ariko nanone hari igihe hari impamvu ishobora kubaho ubona yakora break up, ariko wowe ubwawe ukayirwanya, kuko niba ujya gukundana n'umuntu ufite intego, nkeka yuko iyo mpamvu itakaba isimbura za ntego zawe. Aho ngaho niba mfite intego, ubwo ushatse kuvuga ndamutse mfite intego uwo dukundana atazifite se? No. Ushobora gukundana n'umuntu ufite intego ukavuga uti njye intego yanjye ngiye gukundana n'uyu muntu niyo kubana nawe, kandi twese niyo focus ya mbere tuba dufite mu buzima, sibyo? Ntabwo njya gukundana n'umuntu mvuga ngo ngiye gukundana nawe icyumweru, 2, ukwezi, amezi 2 ngo dutandukane. Ubwo n'ubundi ubikoze gutyo hari ikindi waba ukurikiye kitari urukundo. So impamvu nuko nzi neza ko umuntu wahaye umutima wawe cyangwa se umuntu mukundana ari umuntu first of all uba wizeye, ari wa muntu urwanirira ihatu uko rishoboka kose, sibyo? Sinibaza rero niba challenge imwe yaba mu rukundo ikwiye guhita ikora izana break up hagati y'abo bantu n'ubundi, sibyo? Ariho nakubwiraga ngo niba ufite intego ntabwo zakabaye zisimburwa na bya bintu n'ubundi, sibyo? So ni gute nje nibaza rero impamvu habaho iyo break up kandi wa muntu mwarakundanye muhuje umutima, muhuje intego. Gusa ku rundi ruhande hari ikintu numva kandi nemera bidakwiyeho ko abandi babyumva cyangwa babyemera. Niba ubonye amakosa uri guteretana n'umuntu cyangwa se uri gukundana n'umuntu ugasanga ayo makosa agoye kwihanganira, byaba byiza ubivuyemo, kuko gukomeza urugendo n'ubundi ubizi neza kutazagerayo ni amakosa. So niba umuntu umukundana rero ukamubonaho ibibazo bikomeye utabasha kwihanganira,
nicyo gihe ngo umureke sibyo, kubera ko nugera mu rugo uzabona byinshi kandi nibwo ugomba kwihangana ugakomeza ku buryo kuko wafashe icyemezo. Ariko niba wariziritse ku muntu ufite ibintu bigoye kwihanganira, mugikundana hakiri amahirwe yo kumureka cyangwa se kubireka ibyo bintu ugakomeza ukihambira, ni hahandi urimo urubaka ikintu utazabasha gusoza. Rero byaba byiza uwo muntu muri kumwe niba wamunyeho ikintu agihinduye cyangwa se ukamureka akagenda, ku buryo nugera no mu rugo uwo wahisemo uzabasha kwihanganira bya bindi byose utari buze guhindura. Ni ikihe kintu wumva utajya wibagirwa wakoze mu bwana bwawe? Nta kintu kidasanzwe nakoze mu bwana kuko cyese niba ntabyibuka ni ukuri nta kintu kidasanzwe nakoze. Cyese ibisanzwe nk'iby'abana bakora, n'ibisanzwe nk'iby'abana bakora. Hari like age y'abana batoya. Hari umwana ubuzwiho ko yakundaga kurira, yakundaga kwenderanya, yakubaganaga. Ni ikihe kintu wumva mu buzima bwawe wiyizeho ukiri umwana? Subu ikintu niyizeho nuko ntajyaga mvuga gusa, nta kindi. Ntago nakinaga n'abandi bana, ntabwo najyaga mvuga, so ni ibisanzwe. Umwihariko wawe wari uguceceka? Yego, umva ko hari uguceceka cyane bitandukanye n'abandi bana. Icyo wakoze ku ishuri utajya wibagirwayo? Ikintu nakoze ku ishuri, nta munyeshuri utagira dega. Ni iyihe dega? Dega nakoze ya mbere ni uko nihishe munsi y'igitanda, animatrice aje kutureba asanga ndimo. Ibyo ni ibisanzwe, abanyeshuri bose barabikora. Ikindi ariko cyo barambeshyeye, hari kwa kundi animatrice atuma umunyeshuri ngo agende akinge dorotwari. Twari kumwe rero n'abandi banyeshuri, noneho dusunika urugi ngo atadukingirana twe kujya muri etide. Dusunitse urugi nyine turasohoka twese, ntiyagira umunyeshuri n'umwe akingiranamo. Niko kutwirukana rero bavuga ko twakubise animatrice. Ndumva icyo kintu ari cyo cyonyine. Nawe bamukubise wari urimo? Nari ndi mu basunitse, ariko mu by'ukuri ntabwo twakubise animatrice, twari turimo twirwanaho ngo tudasigara muri dorotwari. Ariko ntabwo nyine ni kwa kundi abayobozi bakaza kese, ariko nta kindi kidasanzwe. Niga senior 5 nigeze kuba ndi muri dormitory, ndyamye ari ninjoro abandi bari muri etide. Noneho hari umwarimu bari baramubatije, niba ari gikwavu niba ari rukwavu. Hari umwarimu wigishaga ngira ngo niba ari chemistry niba ari physics, I think so. Kuko nje nta nubwo yanyigishaga. Araza ageze ku idirishya, kuko dormitory yari ikinze kandi nari ndyamye ku idirishya ariko rikinguye. Noneho ko nje nari niryamiye ndambura ukuguru ko we noneho yegereye idirishya. Yegereye idirishya, uko ndambuye ukuguru kuragenda kwegera idirishya ariko hejuru ye. Ahita ajya kundega ngo namunyujije umutwe, ngo namunyujije ukuguru hejuru y'umutwe, ngo nshaka kumukubita umugeri mu mutwe. Nicyo kintu nzi mu buzima bwanjye ntajya nibagirwa cy'icyo gihe. Ariko ewana, inkoni za Gasana ntago nshaka kuzisubiramo. So bahise bagukubita rero nawe mu cyimbo cye. Urumva nawe nadoginze kameme. Ako sinzi ko hari umunyeshuri wize. Nanjye kuvuga ahantu nize ariko oya ntago ari ngombwa. Wahavuze Uwize aho hantu nize sha ewana. Dega ya mbere ubundi yabagayo byaro gupfumura. Gupfumura? Njye narapfumuye. Tujya kurya gatogo hanze. Gatogo k'imyumbati. Wese ntago ugize upfumura kuva ubayeho? Oya pe, ntago nigeze mpfumura rwose. Wakoze uri perfect? Oya ntago nari perfect, nanjye nagiraga andi makosa, ariko ayo kujya hanze ntabwo byari byanjye. Ntago ugize upfumura kuva wize? Oya pe. Conduite wagiraga ngahe? 38, 30, ariko hari ubwo nigeze gutana isheke banyirukanye nyine 18. Kuri angahe? Kuri 40. Yego, ariko ntago narenzaga 38. Ntago warenzaga 38? Icyo gihe se utana isheke barakwirukanye cyangwa barakubabariye? Ntago banyirukanye.
nyine impamvu natanye sheke nuko bagendaga bakuraho amanota yo gutebeza, ntabwo nakundaga gutebeza, bagakuraho amanota y'icyo gihe bantumye umubyeyi. Ni ibintu bitoya cyane urebye bigenda bigaruka kenshi ugasanga umuntu yaguye muri sheke, ariko ntabwo aba ari uko ari imyitwarire mibi ikomeje. Mbere y'uko dusoza, Lisa n'umwana wa kangahe mu muryango akomokamo? Njyewe ndi umwana wa 5. Mu bana bangahe? 8. Namwe ndumva muri iwacu. Namwe ndumva muri nk'iwacu cyane. Natwe turi 8. Yego. Wewe mukuru? Njyewe? Kareka. Wewe bucura no? Njye ariko umuhungu mukuru. Okay. Ni nayo mpamvu nshaka gushaka. Oya shaka rwose uve muri iriya myitwarire yawe. Ndakuze se? Oya ntabwo ukuze, ariko nubitindamo uzandavura. Nandavuzwa n'iki? Ubuze imyaka mbayeho? Imyaka buretse gato, imyaka mbayeho iyo nsigaje niyo nzandava. Okay, wenda kubera ko imbere cyane aba ariho habi kurusha hahise huzi uko hagenze, ariko imbere ntabwo hazi. Niyo mpamvu rero ugomba kwitwararika. Wampitiramo guhita nshaka aka kanya se? Genda umva washaka. Wampaye amafaranga se? Amafaranga ntabwo yabuze. Nkwerera. Wowe shaka wowe gira igitekerezo urebe ko amafaranga. Nyine nkwerera. None ufite abantu uradufite. Nyine wowe mpa amafaranga mu gitondo mbaze save the date. Nshobora kuguha amafaranga ariko ntabwo naguha igitekerezo. Wowe shyira igitekerezo hanze urebe ko tutagusapotinga. Wabona wenda nta neke ubitekerezo. Hajya ngo no mwambe ngo shoko umuheto shoko mwambe bitari bujyane. Kira ni igitekerezo cyiza kugira ahantu uhagaze ubarizwa, bikongera security, kandi ushobora no gusanga nushaka umugore none aribwo bizaba byiza kurushaho, haba muri kariyeri haba mu buzima busanzwe. Ese ubundi wantanze? Ugasanga wantanze nguhende cyore. Oya wantanze wowe kabanza. Ushobora kumfatira urugero. Kambera role model nyine nanjye ngahita nkukurikira. Nta kibazo. Gari. Oya ibyo ngibyo. Tubishyire gari. Duhe nimero y'umukunzi wawe tumubaze. Ndaza kuyiguha. Oya yime mubaze none. Umubaze none ayikise ararwaye ntabwo ameze neza. Asubu. Iyo myitwarire yawe myiza. Cya urukundo ni rwiza koko. Ararwaye. Wagiye kumusura? Inde. Warumbwiye ko ugiye gusoza ikiganiro. Urakoze cyane. Lisa ukunda kurya iki? Nkunda kurya iki? Ako ikintu nzi ukunda ni ifiriti. Nkunda ubugari cyane kurusha icyo ngicyo waruvuze. Ifiriti ntabwo ukiyikunda? Ndayikunda ariko ntabwo yarusha ubugari. Ukaburisha iki? Ubugari baburisha iki? Nabyo. Hari ikindi kintu gihari baburisha. Ubugari bw'iki ubundi? Hajya ubugari no. Hajya ubw'ibigori ntabwo ubwo ni kawunga ntabwo bwitwa ubugari. Ifiriti se warayiretse? Oya ntabwo nayiretse. Ariko nyine iza ku mwanya wa 2 havuyeho ubugari. Mbere yuko dusoza n'icyo wabwira abantu bagukunda bagukurikiye bafashe umwanya wabo bakagukurikira no mu bundi buzima busanzwe cyangwa mu banamo? Ikintu nabwira abantu bankunda n'abagiye kunkunda ubu ngubu batari banzi ndabyizeye. Yego. Ikintu nababwira rero ni ugukomeza kunkunda, kunshyigikira, kunsengera no kunsapotinga mu buryo bwose bushoboka. Ikindi abifuza gukorana nanjye ntabwo ngiye kugukuraho abakiriya. Nta kibazo. Ariko nta kibazo, ngewe ndi umuntu mwiza kurusha Freddy mwampitamo. Ndabashimiye ko mugiye kubitekerezaho. Waza kunsenya se? Ntabwo naje kugusenya. Ntabwo naje kugusenya ariko naje kwiyamamaza nanjye mu mwanya ngo nivuge. Niko niyo gahunda. Ngiye kwivuga rero icyo nizeho kugurusha. Lisa wakoze kwitabira ubutumire bwa Wisdom TV Rwanda. Wakoze subscribes? Sugo nawe narayikoze handi ntayikoze. Ujya ureba ibiganiro cyacu se? Njya mbireba cyane. Nubwo tutashamana birangora pe birangora. Njyewe reka nkubwize ukuri birangora gukora ibiganiro kubera ko mba mfite amafoto menshi yo gukora, noneho nabuze n'umunyamakuru uri tayari twakorana. Ese watanga guha akazi? Ubwo nuko utabishyizemo imbaraga. Watanga guha akazi? Ubwo se urabona mfite impano nk'iyawe koko? Ngeze ngeyo mpano ndayifite. Yego yego, kandi warabihisemo ukabikunda, so nibikomeza. Ubushake si bwo bushobozi se? Cyane. Ubishatse nawe wabishobora.
Okay, numbonamo ubushobozi nk'uko wampushinze muri photography ubwo n'ibindi guhindura nubimpushinga umunyamakuru. Guys, mwakoze kwitabira ibiganiro bya Wisdom TV Rwanda. Lisa Pictures, company ikora amafoto meza. Uyu mukobwa uko yaje agaragara kuri kamera n'amafoto ye niko abagaragara. Nimubona asa nabi mumenye ko amafoto asa nabi, nimubona asa seka turebe. Abantu bagukurikiye ntago kuva watangira barakubona useka. oya nasetsa ariko So bigitangira mu mugane turaza gutagingaho cyangwa se turaza gushyiraho nimero ze hasi abantu bazakenera kumukoresha haba mu bukwe, blood showers, BD, ibintu byinshi bitandukanye bikenera amafoto umunsi ku wundi arahari kugira ngo abakavaringire ibirori byanyu. Fred Images Photography ni company igukorera amafoto, dukorera i Remera. Mu gihe cyose wakenera yuko dukora mu bukwe bwawe turahari kugira ngo tugufashe bigende neza. Dukora amafoto ndetse na videography, live streaming mu birori byanyu bitandukanye, turahari ku bwanyu kugira ngo tubafashe. Mati Shop ni shop igufasha kwambara neza ukaberwa nawe ugasa neza, cyane cyane ku bari n'abategarugori. Ewana tubafitiye imyambaro iriyo yambaye, ewana nta kintu wayishinza habe na gato. Mu kanya turaza kubashyiraho iyo myenda kugira ngo mubashe kwihitiramo. Bakorera hano i Remera munsi ya Great Apartment. Isaha yari yose waba ukeneye iyo myenda, yaba ari delivery, yaba ari ukugera kuri shop, byose babigufashamo kandi mu buryo bwiza bwihuse. Niba utarakora subscribe yikore kugira ngo umunsi ku wundi tukomeze kubana mu biganiro byacu bya Wisdom TV Rwanda. Kandi we wayikoze turagushimiye yuko ari umusanzu ukomeye, ari ibuye rikomeye ry'imfatizo washyize kuri uyu muyoboro wa YouTube kugira ngo dukomeze kubana umunsi ku wundi. Keep streaming, dusubire ubutaha. Akoze cyane.